Ndabasuje mbaye ikaze kuri Rwanda Update News. Ndagira ngo tubagarutse n'ako ari kugenda avuga mu bitangazamakuru hano ku isi, muri Afurika ndetse n'ahandi hantu hose hagiye hatandukanye, ariko mu by'ukuri ndagira ngo munyemere tugakana mu Rwanda iwacu, ngira ngo ni inama y'umushyikirano yabaye ihuje abaminisitiri igahuza na His Excellency Paul Kagame igakumira myiza abaturage n'abaturarwanda bose muri rusange cyo itateza abanyarwanda bose imbere. Mu by'ukuri muri inama avuye mu byishano isafatemo ibyemezo kakaye kumira myiza abaturage n'abaturarwanda bose muri rusange. Ndasokuvuga ko muri inama avuye ko leta igiye kuba yakongeza umushahara abakozi ba leta bose bakora mu nzego za leta, no ko leta igiye kuba yabongira umukozi amafaranga ku mafaranga basanzwe bahembwa. Niba uri umwarimu, uri umuganga, uri umugitifu cyangwa se uri umuya ku mafaranga yawe usanzwe uhembwa, nuko leta igiye kuba yakongeraho andi mafaranga uzajya uhembwa. Mu by'ukuri rero nuko leta nyine igiye kuba yazamura umushahara ku bakozi ba leta. Ese byatewe n'iki kugira ngo leta itangaze cyangwa se ishire hanze ko igiye kuba yakongeza umushahara ku bakozi ba leta bose bakorera abakozi ba leta? Mu by'ukuri byatewe n'iki? Ndagira ngo mu by'ukuri murabizi ko mu Rwanda hashize iminsi cyangwa se mwahashize igihe mubona ko ibiciro hano mu Rwanda ku isoko byabashe kuba byazamuka cyangwa se byahenda. Ubwo nabaye ingero petroli, essence, mazutu ndetse n'ingendo hano mu Rwanda murabizi ko byabashe kuba byazamuka, ndetse murabizi ko nta n'iminsi mikenya ishize gaze hano mu Rwanda zibashije kuba zazamuka bitewe nuko ibiciro nyine ku isoko byagiye bizamuka hano mu Rwanda bikagenda bihenda. Mu by'ukuri rero mpamvu leta ibashije kuba yashira hanze iritangazo kugira ngo abantu bose babashe kumenya ko igiye kuba yazamurira umukozi wa leta umushahara kugira ngo imwongeze ku mushahara nyine arasanzwe ahembwa bitewe n'amafaranga nyine usanzwe winjiza. Nuko leta igiye kuba kongeraho undi mushahara cyangwa se andi mafaranga kugira ngo amafaranga yawe abe menshi, ubyo ubasha kubona ukuntu ukemura ibibazo hano muri sosiyete, bitewe nuko ibibazo ku isoko ry'umurimo cyangwa se ku isoko ry'ubucuruzwa hano mu isoko byabasha kuba byazamuka. Ubwo nabaha nk'urugero gaze mbahereze, si n'ibintu byo bijyanye na gaze cyangwa se petroli na mazutu cyangwa se n'ingendo byabashije kuba byahenda hano mu Rwanda. Murabizi ko n'ikiro cy'isukari, umuceri, inyama byose n'ibiribwa hano mu Rwanda byabashije kuba byahenda bikaba biri kugura amafaranga menshi cyane. Gusa none ibyo nyine leta yagiye ibona ko ari imbogamizi ikomeye cyane nyine ku bakozi ba leta, ibona ko nyine biba bigenda bibagora kubona amafaranga bagenda bakemuza ibibazo biba bigiye bitandukanye. Ndetse murabizi ko na mituweli hano mu Rwanda nayo yabashije kuba yazamuka. Ibyo byose n'ibibazo mugenda abakozi ba leta bagenda bahura nabyo cyangwa se n'abandi bantu bagenda bahura nabyo, ubona ko bigenda bibagora kuko nujya kubona mituweli yazamutse, ingendo zazamutse, ukabona ko gaze hano mu Rwanda yarahenze, ukabona ko petroli hano mu Rwanda yarahenze, nyine urabona ko ari ibintu biri kugenda bigora abaturage, ariko ugasanga biri kugenda bigora abakozi ba leta. No mpamvu leta ibashije kuba yabongeza imishahara cyangwa se igiye kuba yakongeza amafaranga abakozi ba leta basanzwe bakorera leta. Ese ukibaza, ese niba leta igiye kuba yakongeza abakozi ba leta imishahara, abandi bantu nk'abahinzi, abantu bikorera, abakora mu bigo by'imari cyangwa se n'abandi bantu bose bakora nyine muri serivisi zitari gahunda za leta, boho inyungu yabo niye cyangwa se umumaro kuba leta igiye kuba yazamurira abakozi ba leta imishahara, boho bizabagendekera gute? Kuko urabizi ko niba uri umwarimu leta izakongerera amafaranga kuwe wari usanzwe uhembwa, niba uri umuganga nawe izakongera amafaranga kuwe wari usanzwe uhembwa. Ukibaza niba uri umuhinzi, wowe umumaro bizakugira wowe umumaro kuba abakozi ba leta bagiye kuba bazamurirwa amafaranga hano mu Rwanda. Kandi mu by'ukuri leta yakakubuza ikintu cyatuma nyine abaturage bose bisanga mu nyungu za leta, kuko urabizi ko umwarimu baramwongerera amafaranga, nibyo umuhinzi we ntabwo ari bumwongereza amafaranga bitewe, ahubwo leta yagafashe ikareba ukuntu yagabanya bino biciro biri kuzamuka ku isoko ry'umurimo hano mu Rwanda, kuko urabona ko nibyo biri gutera ikibazo. Niba bituweli yazamutse, nibyo; niba ingendo zazamutse hano mu Rwanda, nibyo; niba gaze hano mu Rwanda yazamutse, bakagenda bagafata gaze bakavuga ati gaze isubiye kuri aya mafaranga runaka, bakashiraho nyine igiciro ntarengwa kugira ngo abaturage bose nyine babashe kubona ku byo byiza leta bagiye ishira. Mu by'ukuri rero ubona ko abaturage bakimara kubona ko leta igiye kuba yakongeza abakozi ba leta umushahara cyangwa se amafaranga ku mafaranga basanzwe bahembwa, leta ikaba yabongera andi mafaranga, abaturage ntabwo nyine babyishimiye cyangwa se babifate neza cyane, kuko urajya gusanga nk'umuhinzi cyangwa se undi muntu ukora muri kampani runaka cyangwa se umuntu wikorera nk'umucuruzi, ntabwo ibi byiza bizamugera, ahubwo nyine ukabona ko bizakomeza kugenda we kumugora. Abanyamaraga mu gihe wa mukozi wa leta wehe bya byiza nyine yabibonye, ariko amafaranga yabashe kuba yazamuka, ari gukemura ibibazo nyine bigiye bitandukanye. Mituweli nibyo ari kuyishyura, gaze ari kuyigurira ku gihe, ndetse na petroli cyangwa se ari kubona amafaranga y'ingendo, cyangwa se no kuba wategesha imodoka no mu Rwanda, nyine wehe biri kuba byagenda neza kuko biri gukunda bitewe nuko umushahara wabashe kuba wazamuka cyangwa se amafaranga amaje kuba menshi kuba yakemura ibibazo. Ariko ugasanga kuri wa muhinzi we ntabwo byabashe kuba byamugeraho, cyangwa se undi muntu w'umucuruzi ntabwo byabashe kuba byamugeraho bitewe nuko ntabwo nyine ari ibintu byose byisanga. Ahubwo nyine abaturage bari kugaragaza ko bakagabanyije ibicuruzwa hano ku isoko, ugasanga ikiro cy'inyama byibuze bakakigabanya, amafaranga y'ingendo bakayagabanya, mituweli bakabasha kuba bayigabanya, bakaba bagabanya gaze ndetse n'ibintu byose biba bigiye bitandukanye no mu Rwanda bakabasha kuba babigabanya, kugira ngo abaturage bose nyine bisange muri kino cyiciro byose. Usanga nyine bose
ari igikorwa cyagiye kibahuza cyangwa se nyine ari ibintu byose bafitiye umumaro pana kuvuga ati ngo aba bazamuriwe bitewe nuko ngo ibiciro no mu Rwanda byabashe kuba byazamuka ngo biri kugenda bigora abakozi ba leta, ahubwo ugasanga nyine n'abaturage bose ahubwo biri kugenda bibagora kuko usanga abasaba abakozi ba leta gusa, ahubwo n'abaturage bose muri rusange cyangwa se nyine n'abene igihugu bose ibibazo nyine bibona ko biba bigenda bingana bitewe nuko niba uri umuhinzi nawe icyo kibazo cyakugezeho cya gaze yarazamutse, mituweli urabizi ko yarazamutse, nyine zarazamutse, nyine ukabona ko ni ibintu byakagombye kuba byakozwe mu bundi buryo kugira ngo abaturage bose bisange bari gukorerwa ibyo byiza bose pana kuvuga ati ngo abangaba gutyo, ugasanga abaturage nyine bakomeje kugenda bagaragaza cyangwa se bakomeje kugenda bandika muri comment bagaragaza ko gahunda yakagombye kuba yakozwe uko ngo kugira ngo ibyiza byose nabo babashe kuba babibona, kugira ngo nabo babashe kuba bagabanyirizwa byibuze ayo mafaranga, nabo babone ko ibyo byiza cyane byuko leta nyine igiye kuba yazamurira abo bakozi ba leta byibuze bazamurira, cyangwa se ivuga ati ngo yagabanyije ibiciro ku isoko bimeze ukunguku bitewe nuko isoko mu bizi ko byagiye bibasha kuba byazamuka. Mu by'ukuri rero nibyo byabashe kuba byaganirwa muri inama ku bijyanye no kuba abakozi bahita bagiye kuba bazamurirwa imishahara, ariko mu by'ukuri hari n'ibindi byinshi cyane byagiye bivugwaho muri iyi nama yari yabaye uyu munsi uje abaminisitiri igahuza na nyakubahwa Paul Kagame bigakomera unyiza abaturage n'abaturarwanda bose muri rusange. Ariko mu by'ukuri ndagira ngo munyemerere tuganire kuri gahunda ya NESA nabyo byabashije kuba byavugwa muri iyi nama, aho NESA yashize hanze amatariki y'ibizamini ku banyeshuri ba leta bite gukora ibizamini bya leta muri umwaka 2026. Ndagira ngo mu by'ukuri mbabwire cyangwa se mbasomere amatariki duhere muri ku ruhande rwa primaire tugere no muri secondaire hose mubashe kumenya amatariki y'ibizamini bya leta igihe bizatangira ndetse n'igihe bizabasha kuba byarangira. Ariko ku ruhande rwa primaire bazatangira ku itariki 7 z'ukwezi kwa 7/2026 basoze ku itariki 9 z'ukwezi kwa 7/2026 kuko primaire ikora iminsi 3 ibizamini bikaba birarangiye. Ku ruhande rwa secondaire bazatangira ibizamini ku itariki 15 babisoze ku itariki 23 z'ukwezi kwa 7/2026 aho bazamara icyumweru cyangwa se n'iminsi bitewe na trade wigamo, kuko hari abarangiza mbere hari n'abasoza nyuma, nyine bitewe na trade wigamo murabizi ko bigenda bifata iminsi. Ibyo ngibyo mu by'ukuri rero NESA ikaba yongeye gushishikaza cyangwa se kumenyesha abanyeshuri bose ko bagomba gushiramo imbaraga n'umuhate kugira ngo babashe kwiga neza cyane, kuko murabizi ko bino bizamini bya leta nibyo biba bigomba nyine gushiramo imbaraga cyane, niho ubugomba bose nibo bararuzingiye. Wiga mu wa gatandatu, wiga muri senior 3 ndetse no muri senior 6, nuko ugomba kumenya neza ko ugomba kwiga neza cyane ushizeho umuhate, kuko NESA yatangaje ko bino bizamini byoroshye, ari bizamini bisanzwe nk'ibindi byose, ari bizamini nyine bitagoye ugereranyije n'ibizindi bizamini byose NESA ngo yagiye gutegura ngo kino kizamini cyo kiroroshye cyane cyane. Abanyeshuri mwe cyo musabwa ngo no kwiga cyane mugashiraho umuhate cyane cyane ko ntagiye musigaranye, kuko hasigaye ukwezi kumwe n'igice mukamwicaye muri bizamini muri gukora ikizamini cya leta. Murumva ko mugomba gushiraho imbaraga n'umuhate kugira ngo muzabashe kuba mwatsinda neza cyane ibi bizamini, kuko ngo umunyeshuri utazabona amata 50 murabizi ko no gusibira ni ibintu bimaje kumenyerwa hano mu Rwanda. Waba uri kuva muri primaire ujya mu wa mbere secondaire ufite 50 no gusibira, uva mu wa gatatu ujya mu wa kane udafite 50 no gusibira, ndetse namwe bantu muri gukora za diplome nuko nawe niba udafite amanota 50 kuri diplome yawe ugomba kujya gusibira. Ni ibintu mumaje kumenyera neza cyane hano mu Rwanda. Ngira ngo rero NESA ikomeje nyine ishishikariza cyangwa se imenyesha ko nyine mugomba gushamo imbaraga kugira ngo mubashe kuba mwava n'ibyo byiciro byose, kugira ngo mubashe kubona mwamuna ayo manota abajyana mu bindi byiciro byose bamugiye mutandukanye, kuko ibizamini byo biroroshye. Ndabashimiye cyane ko bamanye kuva iyi video itangiye kugera irangiye muri abantu b'agaciro cyane. Ariko niba iyi video wayikunze kora like ndetse utere comment, kuko ibitekerezo byanyu bikenewe kandi bifasha society nyarwanda nyamwinshi kwikura mu kintu by'umwihariko ni kuri Rwanda Update News. Kandi subscribe maze ufungure inzogera kugira ngo video nk'izi ngizi n'amakuru nkanga meza leta ibagiye itangaza nawe ujye ubasha kuyabona mu bambere. Ndabashimiye cyane rero iryo ryaritangazo leta y'u Rwanda imaje gutangaza akakanya yuko abakozi leta bagiye kuba bazamurirwa imishahara ku mafaranga basanzwe bahembwaho. Ubwo niba uri umwarimu, niba uri umuganga, niba uri umugitifu, uri umumeya, nuko ugiye kuba wakongererwa umushahara ku mafaranga basanzwe uhembwa bitewe nuko ibiciro no mu Rwanda bya ku isoko byabashe kuba byazamuka. Murabizi ko gaze, petrole, ingendo, mituweli byose murabizi ko byagiye bizamuka, ariko ugasanga nyine bikugenda bigora umukozi wa leta. Gusa none abaturage ntago bamwe babyishimiye bitewe nuko leta yakoze ikintu gikorwa kugira ngo abantu bose babashe kwisanga muri iki cyiciro cyuko ibintu byiciro hano mu Rwanda byashoboye kuba byagabanuka kugira ngo abaturage babone ibyiza byabyo. Ndabashimiye cyane kandi ndabakunda cyane.